Byose byatangiye Shema na Batamuriza bafatanya gufasha abashavuye. Urukundo rutangiye kubogaboga ku nkombe z'imitima rutakihishira. Imiryango irabambita imuhumuro na bumanzi ntidushyingirana kirazira. Byageze n'aho urugamba rwenda kubagamburuza. Ko Shema na Batamuriza baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa, iyi nkuru ntigucike. Murakoze Shema, ndumva nijose. Ndumva we nta cyakabira musha. Umva musore, izana indi nzoga ikonje sha. Ese Samusoni we byamugendekeye bite ko muri isaha yatanze irenze iminota myinshi? Nizere gusa ko utamubwiye impamvu twamutumyeho. Akareka ntabyo namubwiye. Keretse niba yayiketse kuko mu minsi ishize namubwiye ko mushaka tukaganira ku myitwarire mbona igenda ihinduka umunsi ku wundi. Ubwo ntiwasanga ariyo mpamvu yishe gahunda? Oya, ndakeka atari ibyo. Keretse hari umubwira ko ari njye jyenyine umukeneye. Naho kuva namubwiye ko tuze kuba turi kumwe, ntabwo yatekereza ko tugiye kumuganiriza ku myitwarire ye. Ubona se ko atajyaga yica gahunda byagenze bite? Sinzi da. Nuko di rifungura ibindi turabyikorera. Ndabona aje. Umva musore, uzane n'irindi rikonje harunduje. Shema nawe Melody munyihanganire hari gahunda yindi nabanjemo yatumye nkererwaho gato. Biri Samusoni. Mwiriwe neza. Samusoni. Ndakumva. Uzi ko twari dutangiye kwibaza uko byakugendekeye. Ahubwo turamuca inzoga zingana n'iminota yarengeje ku isaha twari twihaye. Cyane rwose. Shema nawe konze kutajya urenza amacupa abiri. Izo zose wazimara ntutabukambakamba. Ubundi niganiriraga. Samusoni. Ndakumva. Ntabwo dutinda kandi dore amasaha arakuze. Yego. Icyo twagutumiriyeho rero Shema ntakikubwira. Neze yombi. Samusoni rero tudatinze. Yego. Njye na Melody twifuje kukuganiriza nk'abantu bahangayikishijwe n'imyitwarire yawe muri iki gihe. Imyitwarire mfite si ihangayikije nihe Shema? Umuciye mu ijambo atararangiza igitekerezo cye ariko. Erega tutabiciye ku ruhande dusanga ibibazo by'umutekano muke waciyemo ibugo uko wahohoterwaga byaraguhinduye imitekerereze bituma wikoma abanyabugo. Uranyumvira Shemara? Iyo mbikomye se twe nk'abanyamugereko batubaniye neza. Kandi ikibazo gikomeye ufite rero ni uko ibibazo byawe bwite ushaka kubigira rusange. Kwikoma abanyabugo bose ntibikwiye. Cyane cyane ko bose utabazi kandi hakaba nta n'amateka mazwi yabaye hagati ya Mugereko na Bugo. Ese wa mugani wa Melody umva mubwire Samusoni. None niba warahohotewe n'umunyabugo umwe cyangwa babiri kuki wumva ko ari bose? Shema, abanyabugo kuva ku mwana kugeza ku musaza rukukuri bose ni babi. Amahoro batadushakira twe nk'abanyamugereko natwe ntituzayabaha. Nguko kwa gushyira abantu mu gatebo kamwe twakubuzagura bigaruye. Uhagarariye abanyamugereko bangahe se wowe Samusoni? Uko bangana kose kuranteye. Icyo nzi nuko n'abatarumva ububi bw'abanyabugo bazagera aho bakumva ukuri, bakemera ko twisungana tugahangana nabo. Guhangana niwe muti w'ikibazo se? None se niba umunyamugereko akojeje ikirenge ibugo agahondagurwa, urumva umunyabugo uzagera inaha tuzajya tumurebera izuba? None se amaherezo azaba yayo? Amaherezo abanyabugo tuzabacubya bareke gufata abanyamugereko nka za sina ngufi bacaho urukomo uko bishakiye. Shema, Samusoni turamubwiza iki ngo yumve ko imitekerereze ye itaboneye? Melody, nimwe mufite imitekerereze itaboneye mwe mutabona ko twugarijwe kandi tugomba kwirwanaho. Ntugarizwe nande ariko ko ari ibyo mukuririza. Shema nawe Melody yo muba muvuka imugereko ntimwavuze mutyo. Ariko ibyo tuvuga turabizi. Ikindi kandi kuba dukomoka kandi ntibivuga ko tutakugira inama. Mukecuru ndakumva. Ngwire mukanduteye ibyo wifuza kutubwira biramuriye abagarukiye ko yaragiye hepfo gutera intabire. Mukanduteye si ngombwa. Uwo nkeneye ni we nabahize uyu muri uyu mwanya. Ariko ikintu duhamagariye muri iki gitondo banzi kidasanzwe mukecuru. Cyakuraza rwa ntabahari. Ahubwo se ntimukiziranyeho. Ariko najyaga mbona umwe ari nk'umunyamabanga wundi. Unyumvira rutaganira ubwo uratangiye. Inka yaciye amabere se ni iyihe? Umwana na nyina umwe ntiyabikira undi amabanga. Wa mugani mukecuru. Ntimumifate nabi ariko kwari kwiganirira. Tuguteze yombi mukecuru. Icyo nifuza kubagezaho rero ni ibanga se tweke urugi hatagira umva ibyo tuvuga. Uwo mwana nta wundi muntu uri muri uru rugo. Shyiraho urugi bayi. Shyiraho urugi ntawamenya. Ntawamenya da. Hari ikibazo nafashe kandi numva nakwihererana. Hato mutaza abazwiho nagiye kandi muri abambere bo kuhamenya. Ahandi uteganya kujya hatari iwawe nk'uko ubukize twari twabikomoje hose. Ariko Rutagani, urumva ingaruka z'ijambo wavuze? Iri jambo ribi navuze si ni irihe ko nawe ubuzi gucabiranye. Mwave guterana amagambo si cyo nabahamagariye. Ubu nafashe icyemezo cyo kuva muri Muhumuro na Bumanzi kuko nasanze ntahagirira amahoro. Rutagani, urumva ibyo ukoze? Ibyo nkoze bihari kubahi mukecuru. Amahoro waburiye inaha nayahe kuva wafungurwa koko? Ayo nagiriye se nayashye. Erega Rutagani abajijisha ku mpamvu umuntu atamenya. Erega aho nijijisha ikibahi mukecuru. Kivuga urakomeje? Ndakomeje. Ndumva ngiye kuba naruhukira umugereko byaba ngombwa nkatangira ubuzima. None waba ugiye kurushya kwa Gasore mukecuru? Gasore se n'utuye umugereko wenyine? Kuki utavuze Batamuriza? Nta n'umwe nzarushya muri bo. Icyo nkeneye ni amahoro. Ibyo mibereho bizaza nyuma. None uzagera butungwe n'iki? Rero kutagiye kwandavura mu bana mukecuru. Ntandavura ntariko. Munyemanzi yasize amasambu make. Ngiye gushaka umukiriya tugurishe nzabona impamvu. Icyo gitekerezo ndashyigikiye mukecuru. Ndashyigikiye 100%. Tugurishe. Tugurishe isambu y'umuryango abawugize batabyumvikanyeho. Reka. Ntibishoboka. Rutagani, mugomba kubyumva. Ntabwo nzirwa n'umuho Gasore na Batamuriza. Bazamenyeshwa icyemezo cyamaze gufatwa. Sinangombwa rega. Ubusaba bw'igihe gishize barakibuka ko nta masamba kibaho. Umva ubwenge bwe. Mukecuru, reka tworoshye ibintu. Bibikize. Niba kuko ukomeje, reka isambu yose igabanywe buri wese. Uvuka kuri Munyemanza abona umugabane we nawe ubona uwawe. Ngo iki? Hanyuma ushaka kugurisha gurisha. Ndabeshya we. Rutagani, ibyo bisubiza aho bikuye. Narabareze murakura mufite amaboko muzishakira ibyanyu. None se mukecuru, ndakumva bavuga kugurisha batekereza kwikubira wenyine twe tukavira mwaho. Nzagurisha muwo nshaka. Ubwo ni njyewe nta wundi. Kubera iki se? Niho uvuka kuri Munyemanzi gusa. Shema, ubanza uyu munsi noneho wabonye imari ishyushye ye? Wabibonye nawe Neri? Nahibonye rwose. Ndabona uyu munsi yaranguye imyenda myinshi ngira ngo ibiciro ubwo byagabanutse. Imari ishyushye se Neri nawe Melody, icyakubwira ukuntu tugerayo twiyushya kuya. Burya se muzenguruka mushakisha cyangwa ni amabaro mugenda mugaterura? Amabaro abafunze tugenda turangura. Ariko bakubwira inshuro baduhambuza bakumirwa. Usiko umuntu yambuka bamuhambuje nka gatanu. Ego ku gatanu kose. Ariko wasanga ariyo mabwiriza mashya da? Nta mabwiriza mashya mbonyeho. Ngira hari nuko nanze ko baruswa dore ko abanyabugo bayikunda kurusha abazima n'abapfuye. Aho ni haje mu gusebanya Shema. Kuva wambuka ujya kurangura ibugo se bayikwatse kangahe? Muravuga buhoro ndabona Kambaraje adusanga atumva twabataramiyeho. Mpereze nayo majinsi Neri. Akira. Oh, Shema ndugu yangu. Bite Kamba. Sawa sawa. Salama salama. Usiga uza kurangura ufite bicycle se? Bicycle se uvuga ni bande Kamba? Ni Majoli Nelly na Majoli Melody. Kambare sasa. Sawa sawa. Reka duhurire hano ku mupaka nta gahunda yindi twari dufitanye. Ko mugiye mutamutwaje ba dada? Dufite izindi gahunda twajemo Kamba. Mugiye kuko nje se? Oya, n'ubundi usanze twari tugiye da. Kamba ngize amahirwe ndakubonye. Nari maze iminsi ngushaka. Unataka nje nkurangurira imyenda se? Oya. Si bijyanye na business. Ni ku kibazo cya Samson. Mimi sina probleme na Samson. Ndabizi rwose. Niyo mpamvu numva nabahuza mukaganira. Akabona ko abanyabugo bose atari we nkuko bitekereza. Shema nje nta kibazo. Niteguye kuganira nawe kabisa. Kandi nanabyifuje kuva kera. Ntabwo nabitekereje nuko uyikomye abanyabugo bose. Kandi ntandarika bituruka kuri rya hoterwa yagiriye ubwo yari hakurya iwanyu. Narabimenye. Tena byarambabaje sana. Kandi abanyabugo bamuhohoteye ntabwo mbashigikiye. Na Samsoni nabimubwira. Yumva se? Ushimiye kutari nk'aba bandi bagendera ku marangamutima abashyigikira bo mu itsinda ryabo kabone nubwo baba bari mu makosa. Nge Kambale siko nteye. Nubwo twaba tuvukana nkabona uri mu nzira itariyo, nakwambia enda zako. Inacyo kiba gikwiye ariko. Kuki se abantu bakwihuza bashyigikira amafuti bagambiriye kwikoma abandi? Nge na bagenzi banjye bivugo barabizi. Sinashigikira umuntu mu makosa ngo nuko tuvuka hamwe. Niyo mpamvu abahohoteye Samsoni ndabagaya sana. Ikibazo gikomeye rero nuko ibyabaye kuri Samsoni ahohoterwa na bake mu banyabugo iyo bigize ikibazo cy'abanyabugo bose akaba arimo kugenda yumvisha abanyamugeri kuko bugarijwe. Musegeweya. Akageme gaterwa kakabagarirwa n'abashyize hamwe akera ku mbuto z'uruhu.